ntekereza ko ibyo ari byo byose y'ibintu bijemo ijambo rivuga ngo ubukristo gusenga biba birimo n'ijambo ryitwa amasezerano yego mvuze rero ko Ben ibintu akorera amasezerano twahawe n'Imana ntago naba mbeshye navuga ngo ni umugisha umwana wavutse avukira amezi 9 nkuko abandi bavuka ariko avukira mu rugo rw'abakristo yego navuga ngo ibiganiro bibera iwacu kenshi ari iby'ababyeyi ari iby'abashyitsi badusura usanga biganisha ku Mana n'ibya gikristo ibyo byabaye Ben akiri uruhinja bibera mu maso ye kugera n'ubu ntago byigeze bihagarara bivuze rero ngo ukumenyereje umwana nikagenda kura Ben yari amaze kuvuka kwagize umugisha tumusengera dusurwa n'abashumba baramusengera bakozi b'Imana baramusengera bakatubwira ngo uyu mwana tubona azavaho umuntu ukomeye tubona azaho umunyabwenge tubona azakorera Imana mutima w'umuntu ugira ibyumba byinshi ariko navuze ku byumba byitwa 10 biba mu mutima w'umuntu mutima na gapiese gatoya ariko harimo amashambure menshi mw'ibyo byumba 10 harimo icyumba kimwe kitwa icyumba cy'amateka kibitsa amateka yanjye hari igihe ngikingura rero nkagisura kibuka ko narwaye amavunja nkibuka ko narwaye inda nkibuka ko naraye ku rutara icyo cyumba iyo ngisuye nshima Imana ngo warakoze niba umwana afite impano nayigaragaze ababyeyi namwe ntagaraba amakosa y'abana hari igihe umwana kubwira ati nta mpano mfite da utanambeke aho kubera wa mubyeyi wambwira ati iyo mpano yawe itazakunyambura ikakujyana muri Amerika nkasigara mu Rwanda uzi gute niba batazakujyanana nawe mu magambo navuze harimo ubwenge mu magambo papa yavuze ari kugusubiza harimo ijambo ubwenge nasenze mvuga mu bwenge ijambo ubwenge iyo umuntu uriya ubwenge ni ikintu uhabwa n'Imana ntago ubaho ngo ubwenge narabwihaye ubwenge butangwa n'Imana buriya umutwe w'ijambo namwe mwabyumvise ni ubwenge twihuta kugira ngo amasaha agende kadukoreye ku gihe ndavuga ibintu bine biranga umunyabwenge twongeye kubaha ikaze bakurikiye 3D TV bose tubasuhuza muherereye abari mu majyepfo bari mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba umujyi wa Kigali namwe tuba tubazirikana kandi twizera ko mumeze neza cyane abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora comment zabo turazibona umunsi ku wundi kandi baradufasha cyane batuma hari byinshi duhindura umunsi ku wundi Burundi Uganda Tanzania Kenya Congo bose ni inshuti zacu harimo benshi bumva ikinyarwanda abantu bose basigaye bacyumva hafi ya bose ku isi aho buri muntu wese ari twizere ko ameze neza n'utameze neza ntabwo ariko bigomba gukomeza kugenda bigomba guhinduka mu izina rya Yesu uko byagenda kose kugira ngo twinjire mu kiganiro abantu basanzwe babimenyereye ni Beni noneho ngo yabaye mushiki wanjye iyo navuze ko ari mushiki wanjye yanankubita reka byana banza dusengere tubone gutangira ikiganiro neza Mana turagushimiye ko waturinze tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye kuturinda amanywa n'ijoro uturinde turengere tugiye gukora ikiganiro bane natwe tubabarire ibyaha byacu byose udukure mu gitabo cy'abazarimbuka utujyane mu gitabo cy'abazatabaruka turagusenze ngo iki kiganiro gitangire neza gisoze neza uduhe kuvuga nk'abanyabwenge mu izina rya Yesu Kristo Amen ni papa wa Beni na Beni ngira ngo hari n'ubwa mbere papa Beni tumwakiriye kuri mikoro ndetse na kamera za 3D Beni we habaye mu rugo n'ubwa kabiri ahagarute kandi izindi nshuro zahaza kenshi cyane gashoboka papa Beni turakwakiriye nawe urakoze cyane uramahoro amahoro turashima Imana ego nishimiye kuzoganira nawe turishimye natwe najyaga mbyifuza kuva kera ndabigusaba umwanya ukomeza kugenda ubu ariko finally umwanya urabonetse ni umugisha ukomeye cyane uru rugo ngo nkunda ko iyo ndigeze makenshi ndugira mu mugisha cyane ndisanzura byiza ni urugo rwo Beni biteze ni sawa nago warumvise gake kubera icyari gakeze kubera icyari gake kubera ko duherukanije ubundi ntani byumweru bishize uru turankumbura cyane ubu siyo ntinda nkazazaga nyuma y'ukwezi ubushize naje amanota atari yasohoka urambwira uti ntumbaze ibyo amanota ntabwo araza ntabwo bari bayazana amanota yaraje wagize angahe iki gihembwe ntabwo araza ntake ntacyo reka twikomeze papa Beni ibyo byose ntabwo umuntu yahura nawe yaraganiriye na Beni ngo ahure ibintu byinshi cyane byo kukubaza
ni byinshi pe ni byinshi nge ndimo ndashaka kwibaza kuva kuri Beni akiri umwana muto cyane nibura atangira gutangira gukina n'abandi bana wabibonaga gute wowe impano ya Beni ya ntekereza ko muvunyi urakoze cyane natwe turubanza tubashimire nka 3D TV ko mudusuye subwa mbere hamaze kuba mu rugo nko kwavuze Beni ni mushiki wawe kabana mushiki wa benshi kuko umuntu wese bahuye ahita baba inshuti antekereza ko rero abantu bakurikiye 3D TV bakunda gukurikirana ibiganiro byanyu babonyeho Beni babonaho n'abandi batandukanye ariko ngiye n'ubwa mbere na Beni birashobora ko ari ababa bari buze kumubona ari bwo bwa mbere reka byite ntyo niyo mpamvu kongera kwivuga cyangwa kwibwira abantu ari cyo twahera ni nacyo turi buhereho n'ubundi cyane amazina yange rero ngiye nitwa Singira Nkabo Boniface yego izina ry'umugisha papa Beni yego tumugabo ndubatse mfite umudamu na Beni nabandi bana benshi yego tumuvuga butumwa bwiza bwa Yesu umukristo muri ADPR atsengera hani Nyarugenge abantu hano mu cya hafi yego abanziranye n'abantu benshi yego abadukurikiye rero kuri 3D TV tubahaye ikaze n'ahandi henshi wenda bagiye batubona ubona ahangaha naho barahatubonye tubahaye ikaze aba diaspora dufite inshuti nyinshi z'abarundi z'abanyarwanda bari mu kumigabane itandukanye aho tubahaye ikaze nabari mu gihugu cy'u Rwanda mu ncamake ni ngiyewe uwo ngoho Beni nawe ndumva nawe kongera kwivuga ntacyo bitwaye ni nabyo byiza cyane uko mpamya neza nashidikanya ko abantu benshi bakomeje kudusaba ngo tuzagaruke kongera kuganira nawe mu kiganiro twakoze cy'ubushize abantu bashema impano ye ngira ngo ahindaza no kuza kumusomera kuri comment gato yabanza zumbe zo mu kiganiro abantu bamushima vuba ati mbega umwana ufite impano mbega umwana ubwiriza mbega umwana Beni banze wongere wibwire nabandi bakubonye bwa mbere ndabaramukije mwese aba diaspora b'abanyarwanda n'abarundi n'abatuye mu Rwanda genetswe hirwa Beni Christeland umunyarwanda kazi ntuye mu mujyi wa Kigali nsengera muri ADPR Nyarugenge n'ishuri ry'abana ryo ku cyumweru mfite imyaka 8 papa yabibwiye mama kuko adahari nimbashimwana Jean d'Arc ndumuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo murakoze arakoze cyane kocha Beni agira ubwenge ngiye nkunda ukuntu asobanura wumva adategwa wumva ibyo asobanura bizi koko ntaga ni nka bya bindi by'abana uvuga ngo mubwira ikintu agira ikintu abwira abantu kumva arimo arashakisha cyane we ni Imana imbamo impano eh papa Beni nibyo rero twahita kugira ngo duhite duheraho tugaruke gatoya ku mpano ya Beni wowe utangira kubona ko afite iyo mpano byaje gute byatangiye gute ntekereza ko ibyo ari byo byose y'ibintu bije bijemo ijambo rivuga ngo ubu Kristo gusenga babirimo ni jambo ryitwa amasezerano yego mvuze rero ko Beni ibintu akora amasezerano twahawe n'Imana ntago naba mbeshye kwagize umugisha w'ukorana ikiganiro na Sabe ngirango ni Simbi TV yego na Dominique Nick ngirango ni Sinai TV twatanzeho ubuhamya bwacu turi kumwe na madamu na Beni ngo wenda nawe gihe nikiboneka nka famiye tuzaza tubaho ubuhamya tubabwira uko twabonanye na madamu n'uburyo twabyaye Beni ni story ndende yigisha abantu benshi cyane so rero Beni navuga ngo ni umugisha umwana wavutse avukira amezi 9 nkuko abandi bavuka ariko avukira mu rugo rw'abakristo yego navuga ngo ibiganiro biberi wacu kenshi ari by'ababyeyi ari by'abashyitsi badusura usanga biganisha ku mana ibya gikristo ibyo byabaye Beni akiri uruhinja bibera mu maso ye kugera n'ubu ntago byigeze bihagarara bivuze rero ngo ukumenyereje umwana nikagenda kura Beni yaramaze kuvuka kwagize umugisha tumusengera dusurwa n'abashumba baramusengera bakoze b'Imana baramusengera bakatubwira ngo uyu mwana tubona azavaho umuntu ukomeye tubona azaho umunyabwenge tubona azakorera Imana kurya rero abana batangira kwiga kuvuga yego Beni bwa mbere atangira kuvuga yatangiye wumva atangira gusenga kasenga amagambo 2-3 umwami Yesu tugiye kuryama kize nk'imyaka hagati y'ibiri n'itatu tukamubwira ngo senga agasenga kumva isengesho ntiricika kumva yasenze yageze iyo ngiyo agafata ibitabo by'indirimbo agatangira kuririmba tugera ku rwego no mu rugo twakicara abashyitsi badusura twamara iminota 2 tutarasenga kumva ravuze atari ko ibiganiro mwatangiye birimo ikibazo amaje mugasengera abashyitsi ukabona rwose ni ibintu akunda amaze rero kugera hagati y'imyaka 3-4 atangiye kumenya kuvuga kuganira n'abantu bakuru akabatega amatwi ibibazo mubajije ukabona bisubiza neza hitamugurira bibiliya atangira gusoma kumva ibihekana arabisomye umva ni ibintu bidasanzwe yagize rero hagati y'imyaka 5-6 yabaye muvuga butumwa ngiye nagize ikibazo cy'amatsiko kuko niyo mukanyarana dusomera aratwigisha ku ijambo ry'Imana ubushize turimo tuganira agatangira gusoma bibiliya
aravuze nti reka nze numve ko ibiyekana bimenya ariko ntangira kumva adategwa wese nuko ari bibiliya gusa arimo gusoma kubera ko ari umuhamagaro cyangwa se n'ubundi asanzwe azi ubwenge buhambaye gutya n'ubwenge ubushize yagiye kuri RTV yaramutumiye kuri televiziyo Rwanda agezeho ngo bari bazi ko baramusomera bibiliya ikintu cyabatangaje barabimbwiye uko ngiye ntago nagize umugisha nari nagiye ku murimo w'Imana ngo yageze kuri gate kurya binjira muziko babanza kwandika mu gitabo bagiye kwinjira barambwira tuzi kwandika bamuha igitabo arandika amazina ye mu gihe bakijinganya abona yasinye ageze muri studio bazi kuba aramusomera abona ibintu byose abanyamakuru bari umurwa abona ibintu bidasanzwe so navuga rero ngo ni umugisha ni impano ni ibintu rwose si ibyo gushakisha kuko n'umubare w'abantu benshi bajya bavuga ngo ari kuriya mwana ngo kuriya ngo ntibaba babimubwiye gusa ngo ntibamwongorera umuntu ushaka kumenya Benny n'uwo bahura nawe bakavugana bari kumwe nanjye nari mfite amatsiko nanjye nari mfite amatsiko bwa mbere kuko ngira ngo ikiganiro cya mbere twagiranye twarisanzuranye turaganira bihagije cyane cyane rwose ntungurwa no kubona ubwenge afite Benny bites ni byiza eh no ntabwo gitinya kabera ariko narabikubwiye eh naga mutinya ah nuko mukunda eh hari agastori numvishije naje kumenya ndagira ngo ariho kanyibwirira akaye ko umupolisi washatse kwifotoranya na Benny ko agastori se eh nzaka kugira ikindi no byagende bitari ngo yaje nkasanga ibe ni masa hase yagiye ari ngombwa kuyamenya ategereza ngo amwimye ifoto ariko so kuyimwima buri gihe kigira igihe cyacyo rero ubwo se kiriya ntago cyari igihe cyayo igihe nikigera muzifotoranye Ah umuntu ngo yari ari mu kazi yambaye na uniform uravuga uti ntabwo nakifotoranya n'umuntu wambaye uniform. Eh nyine nakubwiye kaje mbikubwiye. Bije kigije cyacyo. Umuntu ntabishaka n'abishaka n'abishaka. Icyo gihe ntabwo abishakaga rero. Yego. Ese kumuntu nta murayi none ufite wariye? Nari. None none nta murayi ufite cyangwa urananiwe? Aya. Yego. Wanyoye amatas? Ntabwo nyakunda nkawe narayaretse ntabwo nkiyanywa narayaretse si nkiyanywa ntumbeshye ntumbeshye ntabivugira kuri kamera ko nceceke gabanyaho gatoya gabanyaho gatoya njye ntacyambuza kunywa amata kubera icyo utayakunda hari igihe nyanywa ariko uyu munsi ntabwo nabyifuje umunsi wanyoye iki kaji aka kuno byose ushaka kubimenya ni ye mpamvu ni ye mpamvu urumva ndagira ngo kubera ko nari ngukumbuye ndagira ngo menye umunsi wawe ukuntu wagenze uyu munsi aho kumbaza nyine niba urankumbuye se tu niba iryo jambo naryumvise birahagije Benny reka rero kugira ngo twinjire mu kiganiro cyacu neza kwa mugani iyo umuntu yageze mu rugo rw'abavuga butumwa byanze bikunze kugira ngo ibintu byose tuza kuza kuvugira ahangaha cyangwa se ibyo turi buze gukora bize kuba bihawe umugisha reka Benny abanze atwigisheho gatoya tubone gukomeza ibindi biganiro koze cyane reka musenge mbere yuko atugezaho ijambo ry'Imana Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe dushimye imbaraga zawe no gukomera kwawe ijambo ryawe rero ryo ryaturemye dusanzwe twibyumva ariko turashaka iringiri ritubera rishya Benny si ubwa mbere abwirije ariko turumva twifuza ko iri jambo ribi rya mbere mu byo yavuze byose kubera ko uhora uri mushyashya ibyo twumvishe ibyo twabonye ibyo twakoze ubyigaragazamo nk'Imana mu mwanya mutagiye kumara avuga bana nawe kandi iri jambo rizahindura bazaryumva mu izina rya Yesu amen rakoze yes okay abafite ibiya muri telefone n'abafite bibiliya hafi bazifungura reka gufatire ntacyo jambo ryacu ko turitangirire muri Yobu 28:28 abatabyumva Yobu igice cya 28 umurongo wa 28 haravuze ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka kadusubiremo maze bwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka amen amen katujye muri Yakobo
rimwe gatano Yakobo igice cya mbere umurongo wa gatanu abahageze ka tugende ariko niba hariho umuntu muri mwubuze ubwenge abusaba imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa kadusubiremo Yakobo rimwe gatanu ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge abusaba imana iha abantu itimana itishama kandi azabuhabwa amen murakoze cyane murumva ko muri aya magambo dusomye harimo ijambo ubwenge yego mu magambo navuze harimo ubwenge mu magambo papa yavuze ari kugusubiza harimo ijambo ubwenge nasenze mvuga mu ubwenge yego ijambo ubwenge iyo umuntu uriya ubwenge ni ikintu uhabwa n'Imana ntago ubaho ngo ubwenge narabwihaye ubwenge butangwa n'Imana buri umutwe w'ijambo namwe mwabyumvise ni ubwenge twihuta kugira ngo amasaha agende kadukoreye ku gihe ndavuga ibintu bine biranga umunyabwenge umunyabwenge abanza avuga ibyo yatekerejeho cyangwa afata imyanzuro ku byatekerejeho iyo uri umunyabwenge uvuga ibintu wabanje gutekereza iyo utari umunyabwenge uyu niba bakubajije ikibazo tese ufite imyaka ingahe ahita agasaza ati mfite imyaka itanu ati sorry mfite imyaka irindwi kubera ko ntago babanje gutekereza ntago ari umunyabwenge afata imyanzuro cyangwa ibyemezo yabanje kubitekerezaho iyo uri umunyabwenge ugiye gufata imyanzuro cyangwa ibyemezo urabitekereza ntago niba ugiye gufata icyemezo uvuga ati ngiye gusuzugura deja ngiye kuba mayibovu ngiye kutubaha ababyeyi ngiye kubareka ngiye kwikorera ibyo nshatse ngiye kunywa ibiyobyabwenge wazabikora ibyo bintu wiyatuyeho wazabikora ukicuza kuvuga ati kubera iki nabikoze ugasanga ibyo bintu bikugira ingaruka umunyabwenge afata imyanzuro yabanje kubitekerezaho icya gatatu kiranga umunyabwenge yumva abamugana bose iyo uri umunyabwenge wumva abakugana wumva bakugana niba umukene aje umuntu wambaye nabi aje kukugana basa kuvuga ati mbabarira umfashe ntabwo uhita umubwira ati oya uranduye ntiwambaye neza ahubwo umutega amatwi yavuga ibintu biterekeranye ukamukosora nk'umuntu w'umunyabwenge ikintu gituma navuga ko nkunda perezida ni uko yumva abamugana bose ni umunyabwenge yes ni umunyabwenge yumva abamugana bose niba umuntu aje amugana aramwumva nabonye aka videwo ndibutse hari umukecuru wigeze kongorera perezida kandi ubona perezida aramwumva nk'umunyabwenge aramwumva ntajagara mbese kwa kundi umuntu aba ari kukongorera gutya ugatangira kuvuga aramwumva ari seriyeze icya kane aricyo cya nyuma agira intego cyangwa vision cyangwa future cyangwa icyerekezo umunyabwenge yicara azi ngo ejo ngomba kuzaba umuganga ejo ngomba kuba umumotari umupolisi umunyamakuru niba ibyo bintu bine biranga umunyabwenge niba utabifite muri wowe bisaba imana indirimbo iravuze ngo wumvie icyo ngusaba n'umwuka ubwenge no guhishurirwa ndusheho kukumenya imana iduha umwuka w'ubwenge niba ijambo riravutse ngo twasomye muri yo 28:28
hatubwiye ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka niba wubashye uwiteka nibwo bwenge kandi niba uvuye mu byaha urajijutse muri Yakobo 1:5 hatubwiye ngo niba muri mwe harimo umuntu ubuze ubwenge abusabe Imana yo itimana itishama kandi azabuhabwa ndagira ngo nkutangarize ko niba udafite ubwenge ubusabe Imana ntago ari njye wambwira ati niba uzi ubwenge ni ukuri bu njye ndi Imana saba Imana senga usaba Imana niba ari umuntu ufite ikibazo cyo kumbaza njyewe ntago niba ari umuntu ufite ikibazo cyo kumbaza ambaza ndahari no muri comment abafite ibibazo byo kumbaza bandike ndahari rwose niba ufite ikibazo ndahari ndicaye hano kwa hari igihe tujya twumva zatera imeze iki gihe bakoresha ngo niba uzi ubwenge Imana irakureka niba nguze ubwenge Imana irakureka niba ubuze ubwenge Imana irakureka yego kubera ko niba uzi ko ugomba gusenga nimugoroba warabyihaye ubuze ubwenge ati ndinaniriwe nshireka nigire kuryama ati nzaba nsenga ejo bikanga ejo bundi bikanga ubuguze ubwenge ariko niba uri umunyabwenge kandi bigarukeho usaba Imana ubwenge nyine iyo udafite ubwenge utabisabye n'Imana irakureka byaba bijyana na wa mugani ngo Imana ifashe uwifashije cyane niba wifashije bisaba ngo niba wifashije uzi ubwenge n'Imana irakufasha irakongerera iragushyigikira ni ukuvuga ngo uko byagenda kose nta kintu na kimwe niba umuntu akoze ikintu azi ko ari kibi azi ko atanagitekerejeho ndakwinginga wa muntu njye kandi mbivuze ndi seri mugiye ngo ni kwa kundi mvuga nseka mbivuze ndi seri niba ubuze ubwenge busaba Imana niba ukoze ikintu uzi ko ari amakosa asaba imbabazi yes niba ubuze ikintu kibi saba imbabazi kandi nawe niba uri umunyabwenge uramubabarira kuko abasabye imbabazi ariko rero niba hari umuntu uzi ko ari injiji asaba Imana ubwenge rero ndabinginze reka dusenge dusoza kugira ngo mbere yuko dusoza gatoya reka tubanze tugaruke kuri komenti zo kuri cya kiganiro twari twakoze gushize abantu baragikunze cyane n'ikiganiro kimaze kurebwa ngira ngo mu byumweru bitatu kimaze kurebwa n'abantu 116,000 ni kimwe mu biganiro byarebwe cyane nibagiwe yego kora subscribe comment na like ukore na share yewe na kabisa kugira ngo ibiganiro bigiye basha kugera ku bantu cyane batandukanye ngira ngo comment ntabwo zirimo kugaragara neza ariko ejo bundi zikiriho ubwa mbere abantu benshi cyane bari barimo kugenda bavuga bati Imana afite uyu mwana n'abantu bamamagaye sinzi niba nabo ari abantu baguhamagaye ko nimero nari nayishyizeho n'ubungundo nyanshyiro hasi ku kiganiro abantu bashimira impano yo Beni afite Beni urabizi nawe ko ufite impano ndabizi niba umuntu afite impano ntago yabiyoberwa ntago yabiyoberwa reka tubanze dusenge kugira ngo dusoze iri jambo ry'Imana n'isengesho tuheze dukomeza tuganire nta kibazo Mana turagushimiye ko turinze twumvishe ijambo ryawe Mana turagusenze ngo uduhe ubwenge kuko ijambo ryatubwiye ngo niba hari ubuze ubwenge abusaba Imana kandi utanga utimana utishama ndagusenze rero ngo ibintu turi bukore niba turi bukomeze ikiganiro bane natwe tujya kugisoza bane natwe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza turagusenze imbaraga zawe urukundo rwawe bikomeze kutwomaho mu izina rya Yesu Kristo amen amen Beni urakoze cyane ngira ngo ku ijambo udusengeye kandi ukanatubwiriza cyane mpamya neza ko ijambo ubwirije riba rigiye gukora ku mitima y'abantu benshi cyane niyo mpamvu akenshi uzasanga ibiganiro byakozwe na Beni abantu biranarebwa cyane ku buryo buhagije kubera ko biba birimo inyigisho ukabona ukuntu umuntu w'umwana nk'uyu nguyu afata umwanya wo kugira ngo akwigishe ukumva koko ni ibintu bifite ireme bifatika cyane papa Beni ujye wumva utewe ishema cyane no kuba ufite Beni
cyane bintera ishema kubera ko ni umugisha ukomeye umugisha ukomeye ari umuntu wavuze ngo umuntu wese yera imbuto ziwe voka yera ivoka imbwa ibyara imbwa ntari byara intare so yero byaye umwana ukabona ari muri domaine yawe umva biguteye ishema biranezaza cyane ejo navuye mu mugi ejo twari twiriranywe tutambutse umuntu araduhagarika ava mu modoka aravuga ati mwamba bare mukanyemerera nkifotozanya namwe mita numva si ngewe cyane yashakaga yashaka ko benajya kwifoto urumva ntibyabura kugutera ishema ugendana n'umwana ahubwo ngo dore ngo se wakakana batavuga ati dore se wa wundi nk'urumogi dore se wa yandaya aho dore se w'umukozi w'Imana numva bintera ishema cyane kandi cyane kandi ibintu bishobora kuba mu bintu bituma bintera ishema tubona abana badukomotseho baziba baziba ibyuho by'ingaruka z'ubuzima twabayemo njye nabaye mu buzima abantu bambwira ngo ntago nzabyara kubera ubuzima nari mbayemo curuzaga ibisheke curuza amashashi buzima bubi cyane bubi sinzi uko wenda si igihe cyo gutanga ubuhamya nkunda kwihisha social media cyane kumba numva igihe kitaragera ariko nabaye mu buzima bubi kurya abantu bande bagakabona nta kintu kizamvamo njye nambaye ikanzu ya mushiki wanjye imyaka ibiri mushiki wanjye nkurikira mba muri korali indirimba Jenoside ikirangira 1998 naba ndi muri korali ndi kuririmba abakristo n'abapasteri baturiye mukobwa waje naririmba neza ntago nari umukobwa bwari ubuzima kwa senga Imana ikambwira ngo nzakwambika sibyo kwirata wenda so kujya imbere akamera umugabo ukajya kuririmba muri korali wambaye ikanzu Berake n'ubuhamya ufite ibihamya ntago ari abantu bose bazi kuri umukobwa bazi ko ntege abantu bari bahungutse tubikamembe nyine abantu bataziranye kiya hano bavuga ngo bashaka kujya muri korali basigare biyandikishe ndiyandikisha nza kurepeta abantu bazi ko ndi umukobwa tubana mubwo Imana hari uburyo guhisha mu gihe ikurindirije ikindi gihe yewe hari igihe usanga twikura mu gihe Imana idusizemo tukagaragara nabi ariko iyo wemeye kuba mu gihe Imana igusizemo ikigukuramo ikubikiye ikindi ubu rero mu bantu batambara amakanzu ntago nkirimo cyane ugatanga ubuhamya abantu bakabyumva ni mu bantu bashobora kuba bagerageza kwambara sinje kubyirata kuri kamera ariko mu bantu bashobora kuba bagerageza kuba bambara nshobora kuba ndimo hari umuntu wese kumbwira ngo ariko kubera iki status yawe nkunda gupostinga cyane ndavuga ni igihe cyane cyo gupostinga nabaye mu buzima ndashobora gupostinga ntago nabona ibyo postinga ariko noneho ndabifite hari abantu sinzi uko nshobora kubivuga narimo nigisha online mukanyiremera nigishe ku ijambo ryitwa umutima umutima w'umuntu ugira ibyumba byinshi ariko navuze ku byumba byitwa 10 biba mu mutima w'umuntu umutima na gapiese gatoya ariko harimo amashambure menshi mu ibyo byumba 10 harimo icyumba kimwe cyitwa icyumba cy'amateka kibitsa amateka yanjye hari igihe ngikingura nkagisura nkibuka ko narwaye amavunja nkibuka ko narwaye inda nkibuka ko naraye ku rutara icyo cyumba iyo ngisuye shima Imana ngo warakoze hakaba icyumba cya kabiri cyitwa ibikomere nta utagitunze utarakomerekejwe na se yakomerekejwe na nyina akomerekejwe n'umugore akomerekejwe n'abana akomerekejwe na shebuja ibyo byumba umuntu wese arabigira kandi iyo umuntu abyutse abyukira muri kimwe muri ibyo nta ibyukiramo icyarimwe nk'ubu nahuye nawe wabyukiye mu cyumba cy'ibikomere unyima serivisi nari nkwiye kubera icyumba wabyukiyemo byo nakagira ngo ni ikindi kandi kurenganyiriza ni kuba wabyutse ariko nabwiye abashakanye hagiye usaba umugore yikoza akishyiraho umugabo ngo uyu munsi ngo ntiyanyise sheri icyumba yabyukiyemo ntago kimwemerera kukwita sheri niki bikomere keretse wabyukiye mu cyumba cyitwa icy'amashimwe cyumba cy'amashimwe yihuye n'umuntu wakibyukiyemo akubaza nimero ya mobile money yabyukiye mu cyumba cy'amashimwe niko byubatse niko bimeze soro ntekereza ko yakomeza kuri ibyo byumba gato uzashake ni byinshi bigere ku 10 ni inyigisho kuko harimo icyumba cy'amateka harimo icyumba cy'ibikomere harimo icyumba cy'amashimwe kimirimo icyumba kimirimo bine ushaka ko mbikubwira beni komereza iki ni icyumba beni cyo kuramya icyumba cyo kuramya akamo icyumba kibi cyane cyane mu cyumba cyitwa icyamaganya cyumba cy'amaganya abantu murese muri covid bituriye mu cyumba cy'amaganya wari yaraganya rutari yaraganya urangurira dubai yaraganya urangurira kwa mutangana araganya wikorera icyo cyumba nicyo abantu benshi bari gukoresha ariko ibyumba bya hari ikindi cyumba cyitwa icy'umumaro cyo baragifunze umuntu arya wenyine akambara wenyine kanezerwa wenyine akumva abayeho cyumba baragikinze ariko icyumba cy'umumaro ni cyumba umuntu wese akwiye gukingura utekereza umuntu ashobora kurya umufuka w'umuceri wenyine nta muntu awuhaye akawumara Imana ngo izamuhe umugisha yafunze imigisha yiwe umuntu agahembwa umushahara w'100,200 akabimara nta mwana wundi agurira ikaramu agurira abe gusa icyo cyumba hari ibyumba bigomba gukinguka n'ibigomba gukingwa
cy'amaganya ugikinze ugakingura ikimirimo cyangwa kingura icy'amashimwe abantu ntabwo bagishima abantu bose Yesu yigeze akiza ababembe icumi arababwira ngo nimugende mwiyereka abatambyi mushime bakira ari icumi hagarutse umwe gushima wenyine abandi icyenda baragenda ndo umuteoloji nize teoloji muteoloji yabaje ngo kubera iki hagarutse umwe yakijije icumi abandi icyenda bari bari ubushakashatsi bukagaragaza ko mu icyenda harimo umwe ngo ukiri kurundarunda amashimwe uri kuyegeranya ubu nkawe ngo ntiwashima kubera ko utarabona umugore ngo uzashima wabonye umugore numubona uzaburetse ati nzashima namaze kubona umwana ngo baracyayarundanya ngo azaza arimo ngenda shima niganiriraga cyumba cy'amashimwe mujye mugikingura hari muri ingira ngo ni umudivarembye aravuga ngo biriho byinshi biracyariho byatuma tuza imbere y'Imana dushima ngo nubwo twatunyura mu bikomeye ibibazo byose ngo twibaza mu mitima Imana ibifitiye ibisubizo byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima nabwo abantu biremera twari kumwe utaza gutuma mfashirizwa imbere za mikoro we nta kibazo ni bikunda isanzure nta cyo nabwo abantu biremera twari turi kumwe buri ibintu byo gushima birahari nuko amaso yacu nibitekerezo byacu bijya kure y'Imana ariko uri hafi y'Imana ibyo gushimura bibona lockdown ya mbere iba nari kumwe na madam twari tuyaruguru hagatoya tumaze nk'ibyumweru nka biri cyangwa bitatu muri lockdown aravuga atari ku Imana koko tuzayishima ko yatugumishije mu nzu ndavuga ntabwo ndiyo shimwe ruta yandi ati kubera iki sheri ndavuga ntubishatse yashyiraho gahunda yaguma hanze ikibazo aho kugira ngo kibe hanze kibe mu nzu kikaba hanze ejo bundi twarabibonye igoma byarabaye abantu mutingi turaba gahunda biraba ngo ikibazo kiri mu nzu igisubizo kiri hanze ibasora mu nzu none ibyo gushima birahari mukanye umushoferi wantwaye wanjyanye nagiye kwigisha tugeze muri zebura zahari ahahoze gereza hatambuka abana b'abakobwa babiri kuri telefone bagenda buke turahagarara ngo umushoferi ndamubwira nti nture ibi ngibi bari gukora ibi nabyo nishimwe twe twaje i Kigali kwambuka umuhanda wariruka warahagararaga kugira ngo wambukane uje hariye ukiruka sa metre nani ngo abantu bazi kuyambutsa imihanda kuki ngo mashimwe yarabuze papa akunda kwemera ibintu ariko nanone nabyemera byatugoye aha ntabwo ngaho umunsi abiri shyari ukuri nakwemerera nanjye aho uzaza nzaza bizagushimisha nanyemerera cyane papa Beni wabyumije ko Beni yansabiye oya rwose ngaho nawe byemerera aha ngaho kuzabikora ntekereza ko ni ngombwa hari abantu bibagiwe amateka yabo bisaba ko isako twongera tukabibutsa hari abantu bibagiye amateka rwose yagiye uvugana n'umuntu ukumva kugira ibintu ukavuga ariko ntiyaza guhurira n'umuntu kwa rubangura ari mvuye kuri televiziyo yihera Royal TV hari hakibaho Royal TV bari baruni bari bantumiye na bajiri nibuka ibintu nk'ibyo mpura n'umuntu twabanye nacuruzaga ibisheke bacuruza inkoko duhurira kwa rubangura ku icupa rya kokari hari urumva duherukanye Demiri 4 duhura Demiri 18 ari mvuye mu kiganiro bari bantumiye muri mu kwibuka ku nshuro ya 2025 Jenoside yakorewe Abatutsi bantumiye gutanga ikiganiro no guhumuriza abantu genda nambaye neza pe nagiye nambaye neza ari koti nakodesheje mpuye n'umuntu aranyoberwa kubera igihe gishize ariko umuntu ugeze kubona ntumuyoberwa azanyitegereza angeze iruhande kundamutsa biramunanira arantinya ncaho ageze inyuma ariko Simon Face n'abanciyeho ntamuramukije arongera aranzenguruka nturuka imbere angeze imbere aranyitanga nyitambika imbere arambwira ngo mwanyemerera nkabaramutsa yewe ntabwo nta kibazo turamutse abararaturamutse wamumenye wowe ntabwo namumenye ntabwo namenye uwo ari ndamuramutsa arajambye ngo nese ngo mu byukuri sinibeshye kubera iki ati uri Boniface yego ndi wicyangwe yego wacuruje ibishate mu kadasoma yego wacuruje amashashi kamembe yego ari inkweto ari ipataro ari ikota ati ni wowe ni njyewe byagenze bite se Imana yahindura amateka arambwira ati nanjye burya ni njyewe wambwira ajya gucuruza inkoko ituma icyumba cye cy'amateka gikinguka yibuka nayo ko hari iby'Imana yakoze nubwo hari ngo iyo tuvuze ibi bintu hari abantu ibyumba byari byarakinze byongera bigakinguka kibuka amateka rero igihe nikigera rwose uzaze twibutse abantu twibukiranye iyi ni part 1 ndabamenyesha ko tugiye kwisoreza ahangaha iyi ni part 1 part 2 tuzayikora na Pabeni twafunguye icyumba cy'amateka bagifungura n'abazaba hari tubyereke n'abantu Beni ibyo aribyo byose
twari twavuze ngo tubaza kuza guha umwanya ugira ubutumwa ugenera abana ntago twatandukana utabutanze cyane amasaha ari no kugenda papa afite gahunda kanjira ubwo ninzivuga nihuta ntibanyumve mumbabarire no kubera amasaha igihe ntago kibitwemerera inama ya mbere njaka kugira abana kugira niba umwana afite impano nayigaragaze ababyeyi namwe ntagaraba amakosa y'abana hari igihe umwana kubwira ati nta mpano mfite da utanambeke aho kubera wa mubyeyi wambwira ati iyo mpano yawe itazakunyambura ikakujyana muri Amerika nkasigara mu Rwanda uzi gute niba batazakujyanana nawe mugaragaza impano zanyu umva rero ubufasha mbasaba niba namwe mubunsaba niba ufite impano ngwino bimbwire ngenda gufasha yego rwose noneho inama ya kabiri ariyo yanyu niba umwana ashaka ikintu niba avuze ati muvu wambabariye koko ukanyishyura nk'igihembwe cya mbere cy'ishuri kambwira nta mafaranga mfite niba uyafite basi wayakoresheje umurimo w'imana niba uyafite wayakoresheje umurimo nimukima abana ibyo bashaka bajya bakunda kuvuga ngo umwana ngo umukobwa bavuga ngo umwana ni umwamikazi ariko ari umuhungu umwana ni umwami ubwo rero ndabinginze abana niba barasabye ikintu mu kibaye ubwo ngiye guha papa agira inama ababyeyi papa nagira inama ababyeyi umupira barawuguhaye okay ntekereza ko ibyo ari byo byose nta byinshi nanjye narenzaho ibyo avuze nyine ni ugushyigikira no kugaragaza impano ziri mu bana kuko mu by'ukuri igihe twakira ama message y'abantu batandukanye abo bana muba mubica mugira gute ariko nta wakicira umwana yabyaye ni ukuvuga ngo iyo umubyeyi w'umwana ubumenya aho umwana yerekera ntabwo waterera umwana mu ntara ubireba niyo mpamvu namwe social media ntabwo tupfa kwakira abo tubonye turabanza twibaza uyu muntu ushaka gukora ni buriya ngira ngo ujye umbwira ko ushaka kudusura nakwatse link y'ibyo ukora ndabanza ndabizenguruka ndabisura ndabireba ndavuga ibyo byose ibiganiro byamuvunye ndabona kuganira n'abana bishoboye ntacyo bitwaye so ntekereza ko rero nk'uko abivuze mushyigikira abana nk'abanyamakuru natwe nk'ababyeyi tubashyigikire impano z'abana zigaragare inama natanga ku babyeyi ni ukugerageza kurera impano neza yes ariko hari abantu b'inshuti zanjye mfite z'urutonde ni benshi ariko ndavuga mu bakenya bakeya hari umwana witwa Keza Emery mama Emery Furaha Charles abantu benshi bazi amafilimi bamwita Jofre indi nshuti ra uziko mfite inshuti nyinshi Oda Juliet mama ndiho ariwe Honorine papa ndiho ariwe Eric DJ Faida umva ni benshi Jose ndabafite pe ariko nabo ntavuze love you murakoze cyane Imana ibahe umugisha nakagaruka buriya tuzagira vuba twongere tugaruke murabona ko byari bikeneye ko dukomeza kubana namwe muvunyi turagushimiye 3D TV turabashimiye ababakurikira bari mu Rwanda cyangwa hirya no hino inkunga yanyu irakeneye kugira ngo ibi biganiro bikomeze bigere kure kuba bikwiye kugeraho kandi ko bizatanga umusaruro nkuko bivuze rero ibintu byose biva mu gusenga reka turangize dusenga Mana turagushimiye izina ryawe ryubahwe uri Imana ya hafi na kure uri Imana ya online na live abikurikira byabagirira umumaro dusengeye buri wese uzakurikira ibiganiro kugira ngo azahirwe kandi aba bana turabasengeye abana baduhaye n'umugisha umwanditsi yaravuze ngo abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka Salomo yaranavuga ngo menyereza umwana inzira nziza azarinda asaza akirimo dusengeye Beni n'abandi bana bamukurikira bose kugira ngo bazabe umugisha ku gihugu no ku isi yose n'amahanga 3D TV turayisengeye ibiganiro binyuraho uhereza umugisha hari ibyo tubona bitubaka sosiyete nyarwanda hari ibyo dukurikira tukabona ntacyo bimariye ababireba ariko aha ngaho hanyuze umuyoboro wo kugira ngo isi yunguke igihugu cyunguke tugire neza muri byose mu izina rya Yesu amen Shalom murakoze murakoze cyane Papa Beni Beni nawe wakoze cyane kandi turagushimiye murakoze namwe yego